ariko se uretse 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 ibintu byo gufana mufana ibintu bigiye bimeze nk'ubucucu uretse ko muvuga ngo ndabatsutsi ngo pari nahimana niwo ugaragara uru rubuga muri kuvugiraho n’u Rwanda nurwane nurwane nahimana harya naha imana mubwira ikintu nahimana yakoze kigahuza abantu barenze abari kuri uru rubuga kandi ko mu murukunda muruzaho mugarukorera aho mukoreraho politiki ntabwo ari urwa borafina umva mumbwira ikintu nahimana yakoze wenda mvuge muti wenda yafunguye nibura na gurupe watsapu niyo yoroheje cyangwa se gurupe ya fesibuke kuko turabizi ko ibintu bikorwa kuri shusho akazi gakomeye cyane ikora akazi kenshi rwose ngewe ntago nayipinga cyangwa ngo ikintu naho yakoze mu bw'amuti abanyarwanda bahuriramo bakaba banakoreramo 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 politike cyangwa se banaganiriramo muri kuvugira ku rubuga rwa warafinda orafinda irafunguye urubuga mwarangiza ngo ni imana ngo niwe ugaragara ahubwo mpamva mutari bigorye nahimana bamwamamariza kwa orafinda urumva bamwamamariza ahandi hantu hose ku mbuga z'abandi bantu urumva ntimwemwamaniza ku isi nijuru ye ntimwemwamaniza hehe na kamwe afite urese kwirwanya umweyageza mujya gucira inkunda ku bintu by'ibande ntabwo ntabwira ngo naimana mubabare ruba ikintu kintu naimana yakoze uvuga uti yakoze ikintu hanze muri oposisiyo hanze hanze ni oposisiyo muri ubu buryo ehehe atuma bafungura urubuga rwa furati ndetse mutarafunga bafatanya n'umuntu w'umugabo niba nuwuvuga muti reka dutere inkunga barafurira nibura kuko yadufunguye n'aho kuvugira haba murarindagira ngo nyuma yendahe impano mva muri inyuma y'imisozi nyuma y'imisozi yendahe impano mabwizikuri ngewe ndabizi ngewe ngewe mbivuga mbivuga mbizi nabihagazeho nabihagazeho iyo grex muvuga muvuga ngena ntagara twabivuguruye ku izuba riva rwose imbere y'imana Imana irabizi muri hano ukareka imbere y'imana ishobora byose imana irabizi ukuntu byagenze ukuri ni ko kugaragara nyuma ukuri kugira ukagaragara ntawe mbwiye ngo ngo avuge ngo wenda ngo ngasinyize cyangwa ikiri biki ariko imbere imana ishobora byose iratureba iratureba ni izere ko muyemera uko byagenze imana niyo ibizi kandi nsi ikwite jya ibeshyya imana ibika kuri we mukakomeza mukivura ubutamubiri nyuma mukakomeza mukivura gufana ariko nyuma igira ikababwira iti ukuri nguku kure kandi kandi ku ntimushinjacyo mwaguhinduraho naho bundi kwibwa amavuga ngo ba uraza kwambariza Imana kuri gurupe barafinda warangiza ukajya kuva ngo nahimana imana ngo niwo ugaragara ngo gusa hehehehehe gusa eeee shit ibyo mwaganiriye mwarabiganiriye birumvikana noneho rero ni mu bisenyi noneho mwishyire hamwe mushinga ishyaka rimwe mwese hamwe uko mwahunze igihugu mwamenyeshejwe na karinda mushinga ishyaka rimwe twese turihuriremo nkuko n'abatumenyereje mu gihugu baje ari ishyaka rimwe rikugeze n'ubu kanya ntabwo ayo amaroyeri rwose bakora ahubwo baratoroka bakagenda ariko rigasigara ririmo naturo ibi bintu byose muri mu bisenge mushinga ishyaka rimwe ryumvikana bya repubulika y'u rwanda yesiyesi ni umukangu urabwira urubuga ni urwa baraya fimda seki kubo feredi ntabwo ari urwa padiri thomas ndahimana yongera ngo buri mukandida utiriwe aba afite aba fani n'undi akagira abo rero so ababa barimo baramukorera kampaeyini hano rwa rubuga kandi ari urwa perezida baraya fimda thomas nakoso meyibi barafinda seke kuba feredi nawe bakagombye kuba bashyiraho na nuzu ziwe na video ziwe barimo baramamaza perezida kanditseho barefinda ngo efuperi ejo rimwe ngo none iracyari rimwe none none urabishima sefuberi efuperi izari ifite amashyaka menshi cyane ntabwo ariko ubasha kwica bigeze aho rumva bari kujya wenda bamwe babwira bati aha ni ya mwakojeje hari n'imusigweho hari n'imuvane ibi hari n'umwaho kwica abahutu bigeze aha bigatuma bikagenda neza nibura abantu bamwe bakarokoka naho ikintu ari kimwe nyine urabyumva nawe ko kiba ari kimwe gikubita ari kimwe ni akazu cyangwa se ni agatsiko cyangwa se ni ikintu kiki kimeze amaraso kimwe gikora ibintu byinshi cyane ntabwo politiki wayikora uri ari ikintu kimwe ngo bikunde ubwo niba ari igisirikare mu bivuge nk'icya Fpr mu bivuge mukora igisirikare nyine tukigi inyuma nacyo tuzi ngo kizakora nka efuperi kuko efuperi baje ari igisirikare kawe ntabwo baje baje mu matora

bwira ngo ntekereza n'ibihugu byagiye bihindura ibintu muri demokarasi no mu matora haba hari abantu benshi bakoze koalisiyo bamwe bagaca abandi bagacaha abandi bagacaha abandi bagacaha noneho bakazakora ikintu kimurika koalisiyo nyine cy'imvange y'ibintu byiza byinshi cyane noneho bamwe bagatangatanga abandi hariya abandi hariya abandi hariya ibintu bikora abantu bakora ikintu kimwe ni abakora igisirikare kigenda cyica abantu baba babashyize hamwe rwose mu kwica nawe rwose iyo ya rigemo yawe yo kuvanga abantu ngo bashyire hamwe ngo bakore ikintu kimwe ngo kiyobore nawe ahimana ntabwo nta kijyamo ntabwo nkirimo umva nzakirwanye umva mubwiza ukuri kabisa kuko ntabwo ntabwo wajya muri demokarasi wavuga ngo ugiye gushyira demokarasi ngo ukoze ikintu kimwe kimeze cya efuperi ngo efuperi areka ko ukimufata ibintu gufata ibintu mushaka gukora mukabisimbuzara mukabigereranya irya efuperi kandi fpr kandi iyo efuperi muvuga ko ibyo yakoze ari bibi ngo ni ukuvuga ko ibyo Fpr yakoze ubishima kwa kuba yarishyize hamwe kuri iya abantu bose bazamo batahita bashaka ikabica ba sendashoni ikabakindagura wowe urabishima urabikunze kwa umva ngewe ko efuperi yishyize hamwe ikabigenza ntabishishikariza amanyarwanda ariko niba aribyo ukunda ubwo babikora akabisa eee mushyiracucu mukankiko ntabashuje n'abandi mwese mwikorwa muvunika mwikorwa mvunika burya ibyandaho imana bivugwa n'abatabizi cyangwa se abakiri mu kubyigaho ndayimana yatangiye kuva kera politiki ariko buri gihe cyose ni umuntu politiki yiwe ntabwo yuzuye neza kuko ni umukene mu mutwe ibwenge akoresha ni bwinshi cyane buri hejuru y'abandi banyabwenge kuko abanyabwenge nibo ashushanya akabagira inkoko ziri hasi akazicaginga amafaranga kumubonaho gusa winjira ari uko ubanje kumwishyura pasiporo ziwe zidafite aho zijyana abantu ahubwo zongerera abantu ibyaha mu mahanga kuyibona ni ukuyishyura nta munsi n'umwe araramesha inama na rubanda rugufi nk'uko mubivuze hano muzehe barafinda ni kandida perezida mu gihugu ntako atagira arirwa kubitiriza mu buyobozi mu baturage kugira ngo bamusinyire yarohereza amawudiyo ku mashosho mediyo ibiki byose hari umuntu wabonye Padiri ndahimana agira icyo avugana n'abaturage cyangwa se asaba abaturage cyangwa se abwira abaturage mu byo arimo gukora abamukorera bitwa abakomisiyoneri basaze abakomiseri basaze b'ibigo gusa se yagiye atoragura mu nzira badashobora no kwikura kuyo bahagazeho abo bantu ni bashobora kuvugira uriya mugabo bakazagera aho bagera ibyo mvuze ntiyatangiye politiki kera uyu munsi yagombye kuba ari umuntu umaze kwigarurira majorite y'impunzi ziri hanze yewe no mu gihugu ariho atangiye gukomvenka ariko no mu manama akoresha aho yatembereye nta muntu n'umwe wabona anabonana n'abantu b'ibishwi gusa baberewe n'amakaruvati abo yahaye abaminisitiri abo yahaye amadokitora adafite umurongo abantu mbega b'ibicucu gusa adashobora kugira guhugira n'umuhagarika n'umwe mu bantu ngo azagire icyo asobanurira abantu jobe nabonye itimu yabonanye nayo hano na n'uyu munsi kuva yavu hano caputawuni n'iyo timu ntawe n'umwe urasohoka munsi y'igitanda bose barakihishe hanyuma ukambwira ngo ngo umuntu ngo padiri ngo padiri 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 nubwo igihugu yagisitaraho akagifata naho kugikorera ngo azagifate ibyo byaramurenze byararangiye ntabwo yaraferinze ntabwo akiri mu bafashe igihugu nubwo yagisitaraho imitegekere yiwe nayo nta kintu yamugeza ku banyarwanda kuko akorana n'abantu b'amadebe gusa abantu badafite gahunda abantu ubundi umuyobozi nyamuyobozi ashyira abaturage imbere kandi nta kintu akora adakorera abaturage naho ibintu byose byo gukora wikorera ngo wakoze pasiporo upanze netiwiki yawe pasiporo zisohoye uzi ko impunzi ziri mu buhungiro nta hepfo nta ruguru zifite nta mazu zifite nta mafamu zifite nkigihe byibura kugwa wavuze uti munzu mwereka nubundi mbahereze mwese noneho ahubwo nimushaka mukwira isi yose nka bya bikiri wenda namara kumenyereza ipasiporo kubera ubwishyu bwanyu bw'abantu bazifashe hanyuma tubenda zizakora uhugutangiye kuzigurisha gusa umuvandimu nagiye kugura ikishi pasiporo si imbunda wakoresha ku rugamba ngo ugiye kuyigura byibura uyitwaze pasiporo si ikintu wajya gusobanurira umuntu mu gihugu cye ngo wayihawe na runaka nawe udafite aho ahagaze gusa nkurumva izo politiki z'uriya mugabo zidashaje zidashaje uretse guharisora gusaka akavuza induru muri abo ayo mayutubi yiwe ni ruziko rukuvuza induru kuko ibyo avugira nta muturage avugira nta kintu bizinesi yiwe n'abambari biwe ugasanga rero ku muturage yareshwe nta muturage afite nta ntan'uwakorera ntakorera umuturage kuko iyo ukorera abaturage ureba inyungu z'abaturage ntabwo ujya mu byo ku ibintu byose gucaginga uje kuremesha inama ushyize umuntu ku muryango uko hagita amafaranga si uretse umutima mubi n'ingeso mbi nk'izo ngizo z'ubugoryi ukoresheje inama ahubwo uko gusaba dore ko burya abaturage abanyarwanda n'abantu banyurwa amanuma ushobora kuremesha inama ukabashimisha mu byo uvuga mu byo uzakora ukabataka rwose ukaba no kubabeshya ukabashyiraho wahita ukababwira icyo akora bitewe n'aho turi twakoreye wenda niba hari ufite akantu agira akazana hanyuma turi kumva twakwungikanye twishyure sare amafaranga wabona arenzeyo wajya gucaginga ufashe umuntu mu ijosi nawe ufashe abantu ngo ni uko aribo bafite amafaranga amadebe amadebe gusa uyahuje mu nama ibyo ishyingano yahaye ntanumwe uzikwiriwe ntanumwe uzikwiriye ntaki waheze ubwiruhango ngo wavuye kebutoni mu manama wavuye he mu manama wavuye wavuyehe kubonana n'abantu bahe inkoko gusa zitora ninjoro zihanagura umunwa zigitora nta bya ndahimana ndahimana we ntahangane nk'ibindi yego ntawumuteye amabuye byo kumuvana muri muri sisiteme ntahangane nabyo ariko ndahimana ntabwo ari umuntu twategererezaho amakiriro ya rubanda nyamwinshi nta nibyo azi bya rubanda nyamwinshi n'ibyo akora nibyo abantu ba besikolo bize kandi ntabwo besikolo bakorana n'abaturage na rubanda ni ubugufi wowe ya kuko rero ndahimana mushiki wacu iguteye ikibazo yituma urara udasinziriye umuvugaho uriya ni umuntu n'abiwe bamukorera nta mwanya wagifite wo kumuvuga murakoze rero wita ku nkundabushoboje gihe hari ikintu kiyobora kweri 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 cy'amahuto urumva ngo nayo imana abacyura urumva bakabyambariza ku rubuga rwa bafite urumva barahiye barahiye naho imana uwo muntu uzacyura abantu ni aba ni iki kintu yavuga ati iki kintu ngiye kugikora rwose ngikoreremo abantu bacyure rwose mbamamaze akajambo k'ihumure se ajya bwira abanyarwanda nibura avuga ati reka nkazane nifate nibura serifi ngashyiraho hariya nibura agakwirakwiza kuri izo mbuga nkoranyambaga z'abandi ariko nibura yakavuze uretse izo ntiribwa muhimbira n'amafoto bikorera ngoye kumwamamaza ni irihe jambo ni irihe jambo yafashe ni irihe disikuru yafashe avuga ati nzayakwiyamamaza rwose arishyirahari yari ijambo ry'umuperezida turyumve turikurikire we na nyuguryama nubwo nyuguryama kandimu gihya kagame ayaterwa n'ibihumbi maganatatu mirongo itatu na rimwe nariyi ni irihe disikuru ya nahimana yiyamamaza cyangwa se imwamamaza yafashe agashyirahari agakwirakwiza ku isi yose ati reka ababwire abanyarwanda abanyarwandakazi murabona ko igihugu cyacu cyugarijwe uretse ibyo avugira hariya buriya mushajwari iri avugira ni umwemayire na mutega na bwabuhungu bwo muri afurika bushakisha imibereho ibyo ashyira ku isi nijoro yicaranye asa agaseka nk'ingwibabi y'abakobwa akavuga ubusa akavuga akayibarira akagira gute urumva amusarya ni iki ikihe kintu cyamamaza amatora ni iki ntabwo na barafira avuga yifata twa serifi cyangwa se utuvidewo agakwirakwiza ku mbuga ze aha hantu bakavuga bati reka uyu ni umuntu w'umugabo yakoze ishuri nibura yatubwiye yatubwiye ati muzudutotore ndi ndumukuru mu ndumurudamukuru akabishyira ku rubuga rwe nahimana uretse ibyo bintu mu bigo mukaza kurunda ku mbuga z'abandi ni mumbwira ikintu polikike disikuru polikike nahimana yakoze muri yinjira ni muri yinjira uretse kuhita ayikora wenda nyuma kuko hari igihe tuvuga ibintu agahita ayikora uretse kugeza kuri iyi seconde mumpereze ikintu nahimana disikuru yakoze imwamamaza ihumuriza abanyarwanda kugira ngo ivuge iti turagize turagize turashaka kujya mu matora